Habinchuti Emmanuel waruzwe nka Mushi arakekwaho kwica umugore we Uteti wabo Fortune amusanze mu rugo rw'umuturanyi aho yari yamuhungiye agerekaho no kurwana nabo muri urwo rugo akoresha majagu arabakomeretsa bikomeye umugore we wari wamaze gupfa ajyanwa mu buruhukiro abo bandi bo bajyanwa mu bitaro byabereye mu mudugudu w'isangano mu kagari ka Mwendo mu murenge wa Kigali wa karere ka Nyarugenge mu ijoro rya cyake tariki 14 z'ukwa gatatu 2023 yari yamwambitse ubusa na mwenda yarafite kuko mu byukuri urebye yapfuye nabi yapfuye urwagashinyaguro nje wamugezeho ingingo zose yari yazikwanyaguye hose no mu gitsina hose yakubiseho yabyimbye umugongo yawuvunaguye mu mbavu yavunaguye ariko nabashe kubona ko yamuteye majagu hano mu rwiciro kuko n'injirisho igayigaturumbutse ndamufata ndamwiyegamiza amaje kumwiyegamiza arambwira ngo nimugyamishe ndamugyamisha kandi kumwe n'umuyobozi w'umudugudu turamufatanya arambwira ngo ngwaranyishe ngo mama we ngaranyishe ndamugana ihangane nubwo utashye utashye neza ndangije ndamugyamisha amaje kumugyamisha arambwa ngo ngira amaboko neza amaboko nyagira neza arambije arambwa ate amaguru ngira neza amaguru nyagira neza arangije ariruhutsa yasamye gatatu bwa gatatu mpamagara abantu ndababwira nti birarangiye bahoraga babakiza ariko ukabona wapi bakabunga bikongera bikanga ubwo rero umugabo akajya ahora avuga ngo azamwica azamwica sinzi ikintu bapfuye ngo baturutse iryiriye aho bakodeshaga umugore aza guhungira hano kuko uwo mugore naga ari muri we yahungiye muri uru rugo nyine rw'uwo muntu yamwiciye hano atariho babo nawe yari yahungiye ahungiye kundi twa fisi arazamusanze ahita amukubeta amajagu aramwica kuko nayo yahingishije rya dirishya ubonye yaciyemo ashaka gucika abanyerondo n'abaturage aho yahungiye kandi ari ikintu kizira gusurumba ya muntu atari igihaze kuko si umugabo yabakubise majagu ngo yasiza kubisa umukuru arangije ngo aramubwira ngo ndagiye ngo ndakora akantu ngo muzambaze intumbi ya nyoko umwana ngo asigararira mumuzane hano asezere ku bana mumuzane hano umubyeyi we abana be ntago ya ewe abana be ntago bashije kubasezera umu mama ufite abana bange ntago yabashije kubasezera ariko mumuzana abasezere ni mumuzana abasezere kubera ko niwe ugifite ubuzima niwe ugifite n'amaraso yo kubasezera mu parikari twarinze tumara gutunganya iyi nkuru nta rwego na rumwe ruragira icyo rutangaza kuri yo yaba ubuyobozi bw'umurenge wa Kigali ndetse n'umuvugizi w'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha nta n'umwe witabye telefone y'umunyamakuru yewe n'ubutumwa yaboherereje nta wigeze abusubiza Habinchuti Emmanuel n'umugore we Uteti wabo Fortune bombi bari mu kigero cy'imyaka hagati ya 35 na 40 bari bafitanye abana batatu umukuru muri bo w'imyaka 10 y'amavuko ngo uyu muryango warusanzwe ubana mu makimbirane bizwi na buri wese aho ngo no kurwana kwabo byari bimaze kubinkura ishaje ngo ku mugoroba wo kuri wa kabiri rero nabwo bashyamiranye umugore ahungira mu baturanyi umugabo amusangayo urugo aruhindura isibaniro yica umugore we abaho yahungiye abagira intere ku buryo ubwo akurikiranaga iyi nkuru hari ayandi majwi yacicikanaga avuga ko nyir'urugo rwahayahungiye nawe ashobora kuba yavuye mu mubiri hari ibyifuzo by'abaturage kucyaba nk'umuti w'impfu zikomeje kumvikana mu miryango nyamara akenshi ugasanga n'ubuyobozi buba buzi ko abo babana n'ubwo baba mu nzu imwe ariko batavuga rumwe ariko n'undi yaramubwiye ati nge nzakwica n'abaturage barimo cyane haje abantu batazicana kubera ku buyobozi nta kintu budufatira n'ese ubu ngo umuntu aravuga umugore baracyamirana iyo umugabo akubwiye ati ndakwica ndakwica ejo akaza akakwigiraho mwiza ati garuka ejo akongera ati ndakwica ejo akongera akakwigiraho mwiza ati garuka ubwo se urumva batazakwica ngo akurangize nihe ariko buri leta ni umubyeyi igireba irebe urugo rufite amakimbirane nge nayisabira igireba yitegereze ibashe gukiranura ibintu kare ahubwo wica undi bakagombye nayo kujya bamurangiza bikarangira nawe bakamuhamba nyine none se ubuko bagiye kumuhamba undi kagiye kurya ibigora akabaho ubutwe ntago tugiye gushyingura ni babiri yisha abantu babiri kandi wagiye kurya ibigora Dieudonne Nshimiyimana Yongwe TV I Kigali